mu mujyi wa Goma ibintu bikomeje kuba bibi bitewe n'inzara ndetse n'umutekano mukeya wa hato na hato w'amabandi wa Zalendo basubiranamo bashaka gukanga abaturage ngo bagire batya bibe abo bakekaho bafite utuntu mu nzu ubwo rero umutekano mukeya twibukije ko abantu tubibutsa ko uyu mugi umaze hafi amezi arukaba kameza abiri ufunzwe neza cyangwa se warafungiwe imihanda ndetse babereka ko intare za sarambwe atari zo gukinishwa icyemezo izafashe zigomba kuba zagifashe koko ubwo rero umugi wa Goma usibye ibyo bibazo birimo biwugarije nta mirwano yabaye ariko mu nkengero zayo muribuka ko ejo mugunga haguye ibisasu bishobora kuba byaranakomerekeje abantu benshi ndavuga ingabo za SADC zazirimo n'abakoloneli bagakomereka ndetse bakicuza icyo baje gushaka muri kara karere ubwo rero ntago wavuga ko Goma ifite ibibazo by'intambara nta ntambara yigeze ibera muri Goma reka twambuke muri Nyiragongo twavuze ko usibye Wazalendo bari gusubiranamo barasana bya hato na hato bitewe n'amatabi baba bamaze gutumura naho ubundi nta yindi ntambara twavuga ko yabereye muri territoire ya Nyiragongo iyo turebye territoire ya Nyiragongo tuba tureba ahanini mu kibaya ndetse na Kibumba ubwo rero ikirere ni umweru rwose nta kibazo kiri muri kano karere ka Nyiragongo reka tujye muri territoire ya Rucuru ni hahandi amazi iminsi abera amanama y'abaturage iyo tuvuze territoire Rucuru ifite za Nyanzare za Rwindi za Tongo za Murambi ibice byinshi cyane bya za Rwindi za Vicumbi ahangaha rwose mwabonye ko intare za sarambwe zimaze iminsi zoherezayo delegation yo kujya gukoresha inama abaturage kandi bakakirwa neza cyane n'abaturage bakabagezaho ibyifuzo byabo mu gihe baba bamaze kwakira ubutumwa bwaturutse ku buyobozi bwa AFC na bare M23 ari Colonel Nanga ari Bertrand Bisimwa ari ubutumwa bwaturutse ku mugaba mukuru w'ingabo ni General Sultan Makenga ana unavuka mu gace ka Nyanzari mwabonye umusaza wavuze ati rwose munsuruze General Sultan Makenga naramuhetse rwose ni umusaza amagambo yakoze ku baturage ndetse akora ku mitima y'abantu benshi bakurikiye iyo video cyangwa se imbwirwaruhame yavugiwe aho ngaho bityo rero navuga ko Rucuru nta ntambara mu buryo bugaragara ahubwo intambara yaje kwibanda mu gace ka Masisi aka gace ka Masisi rero ko bisa naho byarangiye imirwano isize M23 yigaruriye umugi cyangwa se utazi indangare ntago irema bihambwe na kazina cyangwa se na gasroga mwumvanye abaturage cyane bigaragare ko uyu mugi wabihambwe ari umugi usa naho unaryoheye intare za sarambwe muri uyu mugoroba bityo rero iyi mirwano yabaye yabereye bweramana bitewe n'imirwano habereye umugi cyangwa se agace kabwiramana kasigaye kari zone tampu rwose nta muntu ukagenzura ubwo rero habaye n'imirwano yanashyize sharing y'ibibombe muri Minova Kagundu iyi ni imirwano yahabereye urebye rero insinzi yerekeje muri bihambwe ubwo rero bihambwe burya tunashize no kuri map bihambwe na Rubaya ni ahantu hagufi cyane ari nko ku modoka twakoresha iminota 11 kugira ngo ubugeze mu gace ka Rubaya amakuru atugeraho rero aravuga ko nyuma yo gufata bihambwe intare za sarambwe ishobora kuba ziri mu nzira zijya gutabara abaturage bo muri Rubaya ngo barebe ko nabo bahabuhora ayo rero namwe muyo twavunaguye usibye Jean wakomoje ku bantu bari gufatwa twibukije ko amakuru atugeraho nuko umugabo bita Kamanzi Emmanuel wigeze no kuba ministre ni umugabo w'umutunzi wanayoboye icyo bita kojenokiara muri kara karere yatawe muri yombi ajya akurikiranyweho ngo ashobora kuba hari isano afitanye na M23 tubibutse ko ni umugabo w'umututsi ndetse wari n'umutunzi ukomeye cyane muri kara karere n'umugabo uzwi bityo ariko yaranaherutse no kugaragara mu tangazamakuru yagiye gusura Chirimwami nabyo muraza kubitubwiraho nibo ari byo Chirimwami ahemba niba ari byo iyi leta ya Gisegeti ihemba mwabonye avuga mu gifaransa ikomeye cyane ati ntago twatumye Kagame kuvugira abatutsi bo muri Kongo ndagira ngo iryo ni ijambo ryasigaye mitwe abantu benshi ubwo rero muhire ndumva amakuru cyangwa se update twadufite
twavunagwe ni izo ngizo ndagira ngo tuze kuguha umwanya nawe uze kuzicamo niba hari nizongeraho uzongereho niba tujya no gusesengura imiterere y'intambara cyane cyane ko isakeho bigaragara ko igicu gifite ikirere gifite ibicu bishobora kuba byatanga imvura noneho nyinshi ikomeye cyane ishobora kuba yatanga imivo ya kwara amazu muri za Goma bwana Muhire nduva nagusubiza Mike urakoze cyane bwana minister sukana ngayi mukasi namwe mwese abauditeri murakoze nkeka yuko makuru wayavuze neza rwose ngera ngo de kandi impamvu zo ntabyera ngo de nuko uyu munsi turi hamwe ejo twahavuye uyu munsi twavuze neza ejo twavuze nabi aho tuzadukosa abajya tubabarira ururimi ruranyerera ya bajye batubabarira kandi burya tuba tubahereza ibintu binoze mu gihe bitaba twiteze ko twabahaye ibintu bitanoze rwose mujye muturya n'akara ariko ndagira ngo turi mu bantu babaha ibintu bitari bias urakoze minister ku makuru meza utubwiye muri minovangu completing ho gatoya ni akuru yaje kugaragara mu kanya nkubwire n'isaha kuko nabonye message iturutseyo y'abantu bihiriwe muri urwo rugamba minister nkeka munyihanganireho gatoya kuko mba mvuga ibintu mfite n'ibimenyetso hari mu masaha agana saa yine na 44 z'ijoro hano hari hamaze kuba saa kumi na 34 umwe mu bakomanda bahayoboye twavuganye niwe wambwiye ati rwose koko nta muntu uri kuhakontorora twese twavuye mu mugi nabo ntabwo bawurimo ariko ikigaragara nuko ntabwo bashobora kugarukamo kuko twari kugira ngo bashaka ukuntu bakora evacuation bitewe nuko twari twabagose impande zose wenda sindi bushe yaringa imirambo ngira ngo ntabwo ari byiza ariko njyewe mfite imirambo irenga 27 iyo ni imirambo ya FRDC nabashije kubona ndetse n'abazarendo minister ikindi cyaje gutungurana muri intambara ya Minova yabaye mu buryo batari biteze iyi ntambara bari basanzwe bazi kwikorwa n'abazarendo ariko noneho ahantu byaje guhindukira minister yakozwe n'abatanzania muri shelling nyuma yo gukorwa n'abatanzania noneho ikindi cyaje gutungurana ni FDLR mu byukuri zazanye imbaraga zidasanzwe batanatekerezaga ko izo FDLR zikiriho mu byukuri wagira ngo ngo baje bangana n'intozi ndetse n'umusenyi wo ku nyanja ku rwego baje ariko bahura n'intare za sarambwe zibahereza ibyabo nyuma rero y'imirwano yabereye Minova Bweramana igice gitoya kigana ahitwa Buragiza ukazamuka aho hose intare za sarambwe zakomeje kwigaragaza neza ndetse ho muri Minova ho byabaye ibindi kuko minister n'abanyamarawi bari bahaje ariko icyantunguye mu ijambo ry'umukomanda cyangwa se mvugo tumenyereye ya fande nuko yaje kumbwira ati nta bantu turwana nabo aba bo baje kuhateri baba avuga iki gihugu cy'ibisambo Malawi ati ni ibisaza birashaje ni ugutoragura nk'uri gutoragura mayiti ni ibisaza babitoraguye mu by'ukuri umubare yabashije kumbwira y'ibisaza byatoraguye by'ibinyamalawi ndetse byo byanababwiraga yuko rwose ngo byo bitaje mu ntambara ahubwo byaje kwigisha FRDC ngo kurasa ngo atirari yuko rwose kwirirwa babyica baba babigiriye nabi ko bikeneye kwisubirira iwabo bikajya gutekinga kya famili zabo kuko byo ntabwo bigifite garanti mu ntambara birashaje mu kandi bimaze imyaka myinshi minister biri ku bukene ndetse ngo ni nacyo cyabazanye kuko bari baremerewe akayabo k'amadolari minister ariko ngo ikibababaje nuko bafite ubwoba ko bari bupfe batayariye intare za sarambwe rero zabasubije agatima impembera zibakoma ku gahanga zirababwira ziti muhumure uwageze mu maboko yacu ntabagipfuye igikurikiraho nuko tumuherezaho kuruhukira heza akaryama agasinzira akabanza akibagirwa amasasu hanyuma tukazamushyikiriza imiryango mpuzamahanga agasubira iwabo
Minister ikindi kintu nza gukomozaho ni ikindi kintu cyaje kugaragara mu kirwa n'ubundi bakoreragamo sharing bitabuzi icyo kirwa ni kirwa kiri hakurya ya Minova nicyo bakoreragamo Ryoge igihe babaga batewe amasasa abaye menshi bagize batya uribuka ko iki kirwa n'ubundi bushize ni kirwa abatanzania bakoreyemo sharing kugira ngo iki kirwa mucyumve neza ni kirwa iyo uvuye Minova nicyo kirwa cyambere usohoreramo ufasha amato waza ukakivamo muri cyo kirwa ukongera ugafata ubundi bwato bukakugeza ku cyambu cyanzulo no kuvuga ngo nicyo cyambu cyonyine cyari gihari M23 yari yarabashije kurekuraho gatoya mu gihe yari yarabirukankanye mu Mr. Tishize ikagenda ikabageza ku mugunga ikongera igakubita withdraw ikigarukira inyuma ho gatoya nicyo kirwa bari basigaranye minister bari bashyize sharing muri buzi bashinga bashyira sharing muri nzulo aho hose ndagira nkubwire ko bongeye kuhabonera uruva gusenya kugeza no ku rwego aba South Africa bavuze yuko bo bari kubona nta yindi mili strategic isigaye yo kugira ngo barwane n'intare za sarambwe kubera ko bavuze bati hano ntabwo baturasanga tubone aho duhungira ahubwo iyo turashe turi hano muri kikirwa twese dushirira rimwe udapfuye agwa mu mazi akamira nkeri bityo rero ntabwo twakomeza kurwanira ahantu bisa naho ari nko gukubitira imbeba mu cyumba ntabwo bishoboka hanyuma a minister ikindi cyaje kugaragara nuko kiriya yambuzulo minister cyaje kwivanamo ntawe kivanyemo ni ahantu bakomeje gukoresha atirari ikomeye cyane abatanzania hanyuma muri yo atirari abasore bagira batya nabo babanagamo nk'ibintuza nka bibiri cyangwa bitatu hanyuma atirari yabo barayisenya ndagira nkubwire ko hari imbunda zabaye za kajorite hariya niba hari kajorite y'imbunda simbizi ariko ntabwo zizongera gukwa minister ndagira nkubwire ko urabizi ko izi BM zabo bakoresha sharing ni imbunda ziba zestaye ku modoka iyo barashe rero BM bakayikomeretsa ubwo imodoka yose bayahiye na urabyumva hari wenda hari twakwibutsa ko iki cyambu cyanzuro ari cyambu gihuza amajepfo n'amajyaruguru no kuvuga ngo Sud Kivu na Nord Kivu mu gihe rero cyaba gifashwe n'intare za sarambwe urumva ko nta abarya niba hari uwagiraga gutya ka cyamukiyaga akajyana ibitoki akajyana imyumbati ubugari buraza kubura n'ubundi muri Goma mu bwana muhire ntabwo biri buze kubura kugorana cyane biraza kugorana birenze uko bitekereza nanjye uko mbitekereza bwana minister kubera ko ikintu gihari nuko kiriya cyambu wibuke M23 yari yaragifashe ariko iza kukirekura kubera ubusabe bw'abaturage nyuma yo kukirekura FRDC irongera ikigarukamo ndetse nkubwire yuko nyuma yo kugira ngo basenye iriya atirari yabo yari iri hariya bana bahaye gasopoko nibakomeza kuhagaruka batari bumenye ikibabayeho minister mwibutse yuko ibiryo biri guhenda muri Goma ndetse bikomeye ku buryo ki bari kuvuga batese noneho turahungira he biragenda bite minister ikindi kintu tagarutseho ni ambulance eshatu zagaragaye ejo zikoreye imirambo igerekeranye ya FRDC ndetse abazarendo mayimayi ni koalisiyo yose takataka yo uyu munsi bavuga ko hagaragaye ambulance zigera muri 9 zari zuzuye mu buryo ki byabyatiye bwa abaturage bigaragara ko urugamba rw'uyu munsi rushobora kuba rwabaye imberenge bwa namahira minister rwose rwabaye imberenge kugira ngo unabyumve neza nuko aha minister bagize batya nabo ubwaho hari ukuntu imana icyo turwanire ikabatezamo umwiryane iyo babonye batsinzwe hari bwabo waruhari umwe mu bavuka muri noro yari mu majoro ntabwo naje kumenya izina rye neza ndetse n'undi mugabo umwe yari umukapiteni w'umunyamurenge bagize batya minister babatawe muri yombi ariko habakavuyo kubera ko batariyani iri kurwana hariya akenshi igizwe n'abanyamasisi nabo muri noro ikagirwa nabo muri side nibo benshi bari hariya bagize batya barivumbagatanya katanyamishatse kugira ngo ibivugane bateza akavuyo nuko
Mayanga atanga itegeko ko batagomba kubatunga urutoki baba barukotse batyo bwana minister. Ikindi kintu wenda ndibuze kuvugaho ni ikintu cyakomeje gusirikira bavuga ifata rubaya. Rubaya mu byukuri murambabarira cyane nyifiteho amakuru menshi cyane ndagira ngo mbabwire ko ntabwo yafashwe nakunze kubona abantu babyitwaza bakuru du space twa hato na hato ubwo ngo twagiye rubaya ngo kugira ngo dusahure amabuye ndagira nkubwire ko intare za sarambwe ntago zana ni bugufata rubaya kandi uyu munsi ntabwo zayifashe ahubwo abantu batazi geopolitique ya hariya no kuvuga ngo bafashe bihambwe ariko rubaya ntabwo bayinjiyemo icyakora baraye ku mudeli ngira ngo nyundo arahazi neza suka arahazi iyo uraye ku mudeli ubusa naho uraye mu rubaya uburi bubyuke ni nkuko naba nturanye nawe nkabyuka nkubwira ngo mbe waramutse niko bimeze rubaya yubwayo ni site nini nkeka yuko ni site y'ubucuruzi ndetse irimo abashinwa ikabamwe abarusiya ikabamo takataka zose zisi ziri gushaka amabuye hariya ariko ntacyo M23 yigeze bivugaho na cyane ko ntiyigeze garagato kwishaka gufata rubaya icyakora biragaragara ko iri kugenda yegera imbere ndetse ntabwo iruvanemo bihambwe ngirekere mu rubaya nyuma yo gufatwa kwa rubaya ndagira mbabwire ko haraza gukurikiraho kibabi kibabi na gasantire gatoya wafashe rubaya nkeka ko uba wafashe na kibabi minister ikindi kintu turi buze gukomeza ni ikintu kerekeranye nifatwa ry'ahantu bita Kanyabayonga ibyo bintu wabivuze ntago twa Kanyabayonga ntago twayikomejeho rwose ndagira ngo tuze kumuzaho nayo kuko nyuma ya Kanyabayonga turaza kuvuga ahantu bita Kayina ndagira ngo nkubwire yuko nayo ubu ngubu FRDC niho yahungiye ndetse ifite ubwoba kugira ngo wenda uvuze FRDC ubongera ijambo ubwoba ni iki cyaba cyateye ministre w'igihugu kunenga ingabo ze cyangwa se z'igihugu ku mugaragaro uyu ni ministre Kazadi ni nyuma yaho yaragiye kujya muri ofisi ye hanyuma abaturage bagakora imyigaragambyo bamwangira kwinjira bavuga bati gushingwa finance ntabwo bikwiriye ariko nyuma y'ibyo bibazo yamaze kubona ko Chirombo mu byukuri sinzi niba wanakomojeho yagiye abeshya abaturage nyuma yaho yahinduye retorike ejo bundi akababwira yuko atagiteye u Rwanda ko yaje kubona bidashobotse ko ahubwo bagomba kureba ukuntu baganira minister ntabwo iki cyemezo cyafashweho rumwe n'abaturage ba leta ya Congo ahubwo ukuntu byaje kugenda nuko bahise bavuga bati nta mu president dufite nyuma y'igisabo gikomeye Chirombo yahise ajya mu Bubiligi ahimba indwara itabaho kubera minister Isoni ndetse ni naho Kazadi bivugwa yuko ashobora kuba yahereye avuga yuko ntabwo igisirikare cyagira imbaraga president ari gukwepa aravuga ati FARDC rwose muri fake sinzi niba ufite amakuru yandi arenze aho ngaho wenda hari umuntu ashobora kuba yagaruka ku ijambo ukoresheje ryo kuhimba kandi bigaragara ko kuva mu irahira rye agitorwa kuri manda ya mbere byagaragaye ko perezida afite ibibazo by'uburwayi cyane cyane umutima ndetse na high pressure ubwo rero sinzi niba kwaba ari uguhimba cyangwa se koko yaba abagamiwe n'ikibazo cy'ubuzima minisitiri ko ndaza kubyita indwara y'abasivile ni nayo mpamvu amaraso yamenye iyo amugarutsemo akenshi ahita agira pressure buriya hariya abayumvisha inkuru mbi na cyane ko wibuke ko abana bo muri Kivu usibye abo muri Noro na Side bashyizwe imbere hariya muri biriya bice kubera ko baje kubona ngo nibo bashobora kugera resistance abandi bantu yahohereje ni abakomando batorejwe muri Isirayeli kandi abangaba nabo mu nzu mwabo imbere abenshi muri bo ni abana baturanye ni abana babyirukanye abenshi rero bahaguye kandi bahasiga ubuzima bwabo nkeka ko no mu bintu bimuteye pressure minister nicyo ngicyo kirimo rero nshobora kuvuga kwa guhimba ariko mu byukuri biba bisa naho ari n'indwara yo guhimba kubera ko ni indwara iza periodically igihe cyose ari gutekereza ku bintu agize ibyamuhungabanije minister
ndagira ngo nagusubiza ka mikoro mbere yuko twerekeza muri biriya bice. Murakoze cyane. Reka twibutse yuko twari muri update, ubwo rero buri muntu wese ashobora kuyazamuka ari ugusesengura kuri update twatanze, ari kugira icyo yongeraho twabaha umwanya. Nukwibutsa ko iyi M23 turi kuvuga cyangwa se AFC ariko nibanze kuri M23, tuributsa ko ku masezerano ari izina rishingiye ya kwezi kwa gatatu 2023. Ubwo rero ku isabato cyangwa Saturday azaba ari tariki ya 23 ukwezi kwa gatatu 2024, ni imyaka 15 ishize uyu mutwe wa M23 wubatse izina ushingiye ku masezerano bagiranye na Leta ya Kinshasa. Ndagira ngo bwana Muhire, sinzi niba twabibutsa ko tuzatumira umusesenguzi Professeur Oxygène akaza akaduha mu by'ukuri urugendo n'ishusho nyayo ya M23 mu myaka 15. Navuga ko ari anniversaire imyaka 15 bwana Muhire ku isabato. Niko bimeze bwana minister, azaba ari ku isaha ya saa 7 muri Eastern Time, ni ukuvuga ngo ku masaha y'ibunagana bazaba bari saa moya, ku masaha y'ikigali bazaba bari saa moya, ku masaha yo mu burasirazuba cyangwa majyaruguru ya Amerika tuzaba turi saa 7 z'amanywa, ndetse n'abanyakanada tuzaba turi ku masaha amwe. Iyi Canada abari mu bice bya za Utah, Colorado, hirya no hirya bahuje amasaha bazaba ari mu masaa 5 cyangwa se za Arizona bazaba ari mu masaha ya za mugitondo. Ndagira ngo tubararikire kwitabira kino kiganiro cya Professeur Oxygène. Ni umuhanga muzi, uzi neza akarere, wenda amazi iminsi ari bizi cyane, ariko twazafata n'umwanya tukamubaza ibindi bibazo twifuza kuri géopolitique ndetse na défense et sécurité afitiye impamyabushobozi mu rwego rw'ikirenga. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo yarabidusezeranije mu gihe twagiranaga ikiganiro, ndetse minister yanadusabye ko iki kiganiro kitazarambanya, nibura kitazarenga amasaha 3, ndetse mbibutse yuko aya masezerano ntabwo ari mashyashya mu matwi ya Leta ya Kinshasa, si mashyashya muri bene wacu. Aya masezerano ni amasezerano yasinywe 2009 tariki 23 mu kwezi kwa gatatu ubusobanuro burambuye tuharire umusesenguzi Oxygène. Twakire nibura ya tuyishime yamanitse na Nyundo kugira ngo n'abandi baze kuzamuka, niba sukana ngayo ushobora kuba banahindura na update, naho tugashyiraho gusesengura tukaza kugira ngo twakire n'abantu baze ngo